Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amahoro y'Imana n'abe muri mwe, kandi nizere ko muguwe neza. Nizere ko Umwami yakomeje kubarinda no kubarengera ku manywa ndetse na nijoro. Imana rero nishimwe kuko yatwongereye uyu munsi, kubera yuko impamvu Imana yatwongereye uyu munsi ni ukugira ngo dutunganye ibidatunganyije. Nubona Imana iguhaye kubaho abandi bapfuye, ujye ubiha agaciro, ushimire Imana yakurinze kandi ukore icyatumye ikurinda. Kandi nubona kugirirwa neza n'Imana kuri mu maso hawe, ukabona urarya uranywa uraryama, tuvugishije ukuri hari abandi batabasha kurya kandi babifite, hari n'abatabasha kuryama bafite uburiri bwiza, hari abari mu makuba no mu ntambara, hari abafite ibyago n'amakuba, hari abafite ibihugu byabo bidafite amahoro n'umutuzo n'umutekano. Tujye duha agaciro ineza y'Imana yagaragaye mu gihugu cyacu, ku buzima bwacu, mu miryango yacu. Tujye tubiha agaciro, ntitukumve ko ari ibyagombaga kuba. Ibyo rero nitubibona Imana ituramburiye ukuboko kwayo kw'ineza, tujye tubiha agaciro, tuyizirikane, tuyibwire ngo Mwami warakoze. Kandi duharanire ndetse turwane urugamba rwo kugira ngo tunezeze umutima w'Imana. Rero ndabashuhuje mwese inshuti zanjye za mama Charlene, aho mugenda mukurikirana ibiganiro bica kuri cano yanjye. Hari ikiganiro cyitwa tegura ejo rubyiruko, kera n'ubuhitorero, hakorwa iki mu itorero, umusirikare, filime ubuhenebere karundura yo kwa gatandatu, filime ikigugu yo kwa gatatu, filime imperuka yo kuwa mbere. Ibyo byose namenya nibi yo mu rugo. Ibyo ni ibintu bitandukanye, tunyuzaho ijambo ry'Imana ritandukanye, tukanyuzaho impuguro, kuko nabonye ibintu byose biruzuzanya. Hari igihe umuntu azana impuguro adasomye na Bibiliya, abantu bakabona ko ari ubuvangirwe, abantu bakabona ko hari ibintu bituzuye. Ariko nagira ngo nkubwire ngo utabashije ubuzima busanzwe ngo ububashe ubushobore, nta nubwo washobora na Bibiliya. Kandi reka nkubwire, iyi si nikunanira kuyibamo nijoro ntaryo uzabamo, kuko icyemezo icyangombwa resepas cyangwa pasiporo duhabwa yo kujya mu ijuru, training ni naha. Nubona isi yakunaniye nijoro ntaryo uzajyamo, nubona wananiwe kwihangana muri ubu buzima, umenye ko mu ijuru ntabwo wabasha kuhajya, kuko mbere yuko tuzajya mu ijuru tuzabanza kuba mu isi. Hari kondisiyo zo kuba mu isi, hakaba na kondisiyo zo kuzajya mu ijuru. Umuntu wabashije kuba mu isi akabasha kuhihanganira, ubuzima akabubamo bukamurya ntahemuke, ntabwo ijuru yazaribura. Niyo mpamvu rero nzajya mbigisha nkoresheje Bibiliya, mbigishe n'iby'ubuzima busanzwe ari muri Bibiliya mbamo, ariko no mu buzima busanzwe mbamo. Bibiliya igira ahantu ikora ariko ikagira naho igarukira. Ntabwo rero ibintu byose ari umwuka, hazamo n'umubiri, hakaza umubiri mwiza ndetse no mu mwuka. Niyo mpamvu rero uyu munsi nk'uko ngenda mbahugura cyangwa mbagira inama z'ubuzima butandukanye, hari ikintu natekerejeho. Hari ibintu nari ndimo kureba, mbona umuryango umwe wapfushije, kandi bapfusha umuntu mu buryo utunguranye, kandi uwo muntu yari umuntu mwiza ku isura, mwiza Mana Nyagasani, ariko arapfa kandi apfa urupfu rutunguranye. Ndimo ndareba rero imihango yo kumuherekeza no kumushyingura, mbona amarira hari, mbona umubabaro uhari, usanga ntago bari bazi ko kuri iyo tariki no muri iryo joro bazarira, ni urupfu rwabatunguye. Usanga rero ibyo byago bahuye nabyo nta muntu ushobora kubaseka no kubakwena, kuko uyu munsi ni njyewe cyangwa ejo ni njye. Rero kuko nabonye ko mu buzima bwa buri munsi tugenda tunyuramo, nasanze kubaho kwacu ari abantu. Ibyo mbifitiye experience yo kubikontura no kuba narabirebye, nta muntu n'umwe muri iyi si udatunzwe n'abantu. Burya hari igihe mwishongora ukumva umuntu aravuze ngo njyewe ntawo ntunze nditunze. Buriya wicaye ugakoresha ubwenge bwawe ukabinonosora neza, wasanga abantu bagutunze. Nta muntu n'umwe udatunzwe n'abantu ubaho. Kuba abantu bagutunga ntabwo ari uko bafata amafaranga ngo turaguhahiye, tukwishyuriye inzu, tukwishyuye minerval, turakugaburiye. Ntabwo ubwo ari bwo buryo bwonyine ushobora kuvuga ngo abantu baragutunze.
abantu bashobora kugutunga mu bundi buryo njyewe nasanze abantu harimo ubuzima bwacu mu bantu harimo iterambere ryacu mu bantu harimo gukira kwacu no gupfa kwacu mu bantu harimo kuzamuka no kumanuka kwacu mu bantu harimo igisubizo n'ikibazo mbese ikintu bituma umuntu aho kubitanira n'umuntu hose numvaga nabahira isomo ngiye ko baha nkababwira ngo ikiremwa muntu umuntu mubana mu rugo umuntu muhurira mu muhanda umuntu mubana mu kazi umuntu muhuje ubwene gihugu umuntu muturanye umuntu aho kubitanira n'abantu ujye wubaha umuntu kandi ujye umutinya ntuzamwubahira icyubahiro afite ntuzamwubahira amashuri yize ntuzamwubahire umwanya yicayemo ntuzamwubahire icyari cyo uzamwubahire ko ari umuntu kuko ikitwa umuntu mu rwego arimo yaba ukomeye n'uworoshye nta muntu n'umwe nabonye udafite umumaro umuntu ashobora kutakugirira umumaro akawumarira undi kandi umuntu utagufitiye umumaro ntabwo bishatse kuvuga ko nta mumaro afite kandi umuntu utamfitiye umumaro ntibishatse kuvuga ko nta wundi afitiye umumaro utakwitaho afite abandi yitaho utagufitiye umumaro afite abandi awumarira nagira ngo nkubwire ngo ujye wubaha ugeze no kuri wa mutwara ugutwaza amakara wayaguze ujye wubaha ugeze kuri wa muyaya wawe ugutekera ibiryo utabashije kubyitekera udahari ujye wubaha ugeze kuri wa mupagasi wa mwe wirwa akora jaride bakakogereza amamodoka akagira gutu mwubahe kuko ya modoka yunamye ari kuyuhagira ari kuyoza ntago washoboye kuyiyogereza bya bitoki bagutwaza ntiwabashije kubyitwarira bamwe bagucukurira tuwarete ira tuwarete yamanutse akajya mu mwo bagacukura ntago wigeze ushobora kujya kugira gute kuyicukurira ujyo mwubahira ko hari ibintu ashoboye udashoboye nukiyemere ngo uramurenze cyangwa ngo uri bosi we ndashumva ibi bintu narabitekereje mpita negura icyigisho cyitwa ngo ubuzima n'inguriza nzakwishyura nicyo kiganiro tugiye kuganira ndumva zagicamo ama episode abiri cyangwa atatu ni ikiganiro kivuga ngo ubuzima n'inguriza nzakwishyura nuko nakise pe n'inguriza nzakwishyura erega n'umukarani ntiwamwirataho n'aba bakarani babahagaze ku marembo y'iwanyu ujye wibuka ko hari igihe ya modoka yawe nziza hari igihe igupfiraho ikananirwa kugenda ukabahamagara ngo yemwe basha nimuze munsunikire ubwo rero muri karitsiye n'utambuka ntukavimvire mu kimodoka cyawe kiza ukandagira abantu bavugiriza amahoni wigize umudanje kuko ntiwayitwara ngo nayisunike ahubwo nubona hari ubabaye cyangwa ushonje nka bosi rwose ukoreye amafaranga ujye ukora mu ikofi yawe umubwire uti genda nawe wibereho umuhako gahombe n'izo sengsasha hagende yirira ubugari bwa desa niki cyangwa yinywera igikoma n'irindazi yego ubuzima ni nguriza nzakwishyura ubuzima ni nguriza nzakwishyura rero nkimara kumenya yuko mu bantu harimo ubuzima bwacu abantu abo wemera n'abutemera abuzi nabutazi kuko abo mwamenyanye ntimwamenyanye rimwe aho wagiye gukora wahakuye inshuti aho wagiye muri serivisi runaka wasanga inshuti kwa steri winjiyemo harabo mwamenyanye ujya gukorera perime harabo mwamenyanye ujya mana ujya kudeposa mbese ntabwo abantu tuziranye twamenyaniye rimwe rero ndashaka kuvuga ngo ubuzima n'inguriza nzakwishyura ujye witondera umuntu wese ubona umwubahe umuha agaciro kandi ku bwawe ruhande ujye ubana n'abantu bose amahoro hanyuma impamvu nashakaga kubabwira yuko mu bantu abantu aribo badutunze nawe wenda ube runaka n'abantu bagutunze burya iyo uri umucuruzi ukagira abakiriya ubutunzwe n'abakiriya ubwo urabihakana se ubutunzwe n'abakiriya kuko abakiriya utababonye ntabwo wakongera gucuruza iyo uri umuganga ubutunzwe n'abarwayi niyo mpamvu ubukwe no kububaha ukanabafata neza nushaka uba uri dogiteri uvura indwara zikomeye wenda mube babiri mu gihugu cyangwa umwe mu gihugu ba bantu uvura nibo bagutunze hari umuntu uri bubihakane nta muntu n'umwe udatunzwe n'abantu niba ingibi tuba turimo turavuga n'impamvu ndi imbere ya kamera ni ukubera abantu mudahari ntabwo naza kuhicara abantu rero nibo abantu nyine nibo badutunze
abo bantu badutunze rero ujye ugerageza kubana n'abantu bose amahoro ku bwawe ruhande kuko hari n'abantu batayakunda hari abantu bakunda makuba hari abantu bakunda intambara hari abantu bakunda intonganya hari abantu bakunda mbutiyaje hari abantu bakunda stress hari abantu badashaka amahoro banezezwa n'amakuba ariko ku bwawe ruhande nta muntu udatunzwe n'abantu burya na wa muntu ugukorera cyangwa uwukorera burya aragutunze imishinga yacu rero iri mu bantu umushoferi atunzwe n'abatwara umumotari atunzwe n'aba atwara umunyonzi atunzwe n'abatwara buri cyiciro cyose nta muntu numwe ubaho udatunzwe n'abantu umuyobozi atunzwe n'abayobora yego maze kubona yuko ubuzima ari nguriza nzakwishyura niho nateguye guhugura abantu no kubabwira ngo ni mwiyoroshye nta bahetsi bahari nka mugana wa mukobwa muze twubahe ikiremwa muntu ujye iteka n'iteka n'ubona umuntu ujye wibuka ko hari igihe kizagera umukenere ibyo bintu amaso yanjye yagiye abibona hari ubuzima twagiye tunyuramo abantu babona ko badashobora kuzadukenera n'umunsi warimo ariko hari aho twageze abantu babona yuko twagombaga kugira gute bagombaga kudukenera kandi burya iyo wubashye umuntu ukamuha agaciro nagira ngo nkubwire ngo nawe hari aho uzagera abandi bakubahe baguha agaciro ushobora kubibira mu mudugudu ukazasarurira mu murenge ushobora kubiba ku mukozi wawe wa mu rugo ukamubibamo ibintu bibi umubangamira ariko ukazasarurira nawe mu kazi kuri bosi wawe nawe akazakubangamira hano niho ngera nkajya mbwira abantu ngo nimba bosi wawe kukubangamira bikubangamira ukabona ko akubujije amahoro kuki wumva ko umukozi wawe ukoresha yabo wo mu rugo cyangwa n'ahandi wowe agomba kukubaha ntakubangamire agaciro ushaka ko abantu baguha nawe ujye ugaha abandi nk'ubu hari igihe abantu bagenda bahemuka ukabona umuntu araguhemukiye ariko nawe yagera hirya akagera gute agahemukirwa hari umumotari wigeze anyishyuza kabiri nari mfite amafaranga mu ntoki 1000 ndayamupfumbatije nti akira nicara kuri moto ye vuga nti nari ndi kwihuta ngiye mu ivugabutumwa mvuye no kuri motarongera aranyishyuza ndamubwiye nti nayaguhaye arasarana oke ndayamuha mwongera yandi 1000 hanyuma rero undi mumotari arantwara harambwira ngo ukuntu ngo polisi zibarenganya mu muhanda ndangije ndamubwiye nti hari igihe wibwira ngo bakurenganyije kandi batakurenganyije ari amakosa wakoze ndamubwiye nti ariko naho yakurenganye ni nawe wasanga hari abantu ujye ugera gute ujye urenganya burya rero ni nayo mpamvu njya mbwira abantu ngo umuntu nubona guhemukiye ntuzifuze guhita umwishyura kuko nimba wumva ubabaye mu mutima uhumure hari abantu bazamukwishyurira kuko atari we ufite ubuhemu wenyine hari igihe umuntu aguhemukira bikanibagirana nawe akazahemukirwa n'abandi muri iyi si niko bimeze niyo mpamvu dukwiye kujya tubaho twibombarika nubona ushonje umugaburire kuko nawe ibiryo ntago uzabihorana hari igihe haza amakano rwose ntibigumeho wararyaga inyama ugatangira kurya intoryi wararyaga ifu ugatangira kurya indagara ubwo buzima bumeze gutyo kandi umwe wimye ibyo kurya ugasanga we arimo arabirya kandi aranabisigaza narindi kubabwira yuko ubuzima ari nguriza ngire gute nzakwishyura hari umugani abanyarwanda bajya baca uvuga ngo umuntu ashobora kuguseka ikimanuka ukazamuseka ikizamuka wenda ashobora gutanga urugero hano nko ku basore cyangwa abakobwa hari igihe wenda abasore ubona umusore ashatse agahita abo umugabo ukabona bagenzi be b'abasore bamutaramiyeho kabona bamutaramiyeho yarashatse ntibyemera wenda byaremeye ari cyangwa arakena mbese ubuzima yarafite ari umusore abaye umugabo urahinduka ukabona bamutaramiyeho yabaye inkuru ariko abamutaramiyeho birengagiza ko inzira yanyuzemo yo gushaka nabo bazayinyuramo
ubwo se uwita utaramiye ku mugabo mugenzi wawe ngo kuko byamucanze mu rugo wowe ubuzi bizagucanga mu rwego rungana gute ubuzima n'inguriza nzakwishyura cyangwa ukabona umukobwa arimo araseka mugenzi we cyangwa arimo aranamusenyera w'umugore uko bona yirwose bicaye ku mugore bigeze gutya yashatse umugabo umeze gutya byagenze gutya mbese bakamukwenana ariko yirengagiza ko nawe jabo ndazaba yarabaye umugore kandi akirengagiza ko ashobora kuzashaka uri hanyuma ye ariko nkiri ku bakobwa ugasanga umukobwa ashatse ugasanga umukobwa yirirwa teretana n'abagabo babandi yarabigaruriye abakura ibyinyo abambura amafaranga ayigaruriza imitungo y'umugabo yaramugize zizenge akibagirwa ko nawe azashaka akarwicaramo hanyuma yajya kugira ngo nawe yishyurwe ibyo yakoze bamutwarira umugabo ugasanga yababa yarahangayitse yanungunitse akibagirwa ibyo yakoze akiri umukobwa burya hari urubanza bukwiye kwicira ugahita unarangiriraho ntubabare ahubwo wenda ugasubiza amaso inyuma ugashakisha uburyo cyo wakubaka ibyo washenye umaze kubona ko bagutwariye umugabo cyangwa umugabo wawe asesagura akajya sohokana abakobwa mu mafaranga mu mutungo wanyu ntabwo ubukwiye kubabara kandi uziko nawe wabikoraga uri umukobwa ahubwo ubukwiye kwicara ukavuga uti ndimo ndishyura nanjye nuko byagiraga gute byari bimeze kuko nk'ubu dufite abagore besha abagabo babo baca inyuma ariko ugasanga nawe ari umukobwa yacaga inyuma abandi ubwo rero nubona ugarutswe n'ibyo wakoraga ujye wihangana ushinyirize wumva uburibwe ufite buzaguha agaciro kumva uburibwe wahateye abandi turi mu kiganiro cyitwa ubuzima n'inguriza nzakwishyura yego iki kiganiro tuzagenda dukora ama episode yacyo wowe nimbuzi neza ko uri umwarimu ukaba uri kwigisha abana muri primaire wibuke ko nawe wabyaye abahungu ubyara n'abakobwa fata neza abo bantu barere nk'abawe uwo mwana uri kurera nubwo utamubyaye ukaba utaza hataha ni wabo ukaba utabazi mufate neza kuko nawe urimo kwigishirizwa n'undi mugore mugenzi wawe cyangwa undi mugabo kwa gupyinagaza kwa gufata abana nabi hari uko ntabana kera bajyaga bambwira ibintu abarimo babakorera ukabona umwana aratashye bari gusubira mu nkuru ibyabaye ku ishuri ibyabaye ku bana bigana ugasanga umwana aratashye wenda yifite ibibazo byo mu miryango yaje atariye inzara yamwishe arashonje arananiwe yaburaye aranabwiriwe ariko agize imbaraga aje ku ishuri ukabona atangiye no gusinzira akubika umutwe ukabona mwarimu araje n'igishifo cyangwa n'ikigwa agahita kimukubitana umujinya ntago ibyo bintu ari byo pe gusinzira mu ishuri ntago byemewe aba yaraje kwiga ariko mubwire nk'umubyeyi umenye n'impamvu ari gusinzira mu gihe cyo kwiga ubimenye kuba nibura ari gusinzirira mu ishuri akaba atari gusinzirira muri kanifu hahandi haba abana b'amayibobo b'abamarine hakaba nibura we yakwakwanyije yaje mu ishuri nabyo wabimwubahira mufate nk'uwawe uwawe bimubayeho wawe uri kwigisha primaire ariko umenye ko muri secondaire hari abazigisha abana bawe ntabwo uteze kuzigisha ama primaire ngo uje no kwigisha ama secondaire ngo uje no kwigisha ama kaminuza menya ngo uri kurerera ababyeyi nawe harimo abari kukurerera barere neza nawe bazakurerere neza kuko burya nasanze ubuzima twese turabuhuje nababwiye ngo ubuzima ni nguriza nzakwishyura ahantu hose wicaye merutse kubona umuhungu umwe w'umushoferi mbona ibintu akoreye umumama umwe ndavuge ni kwere nkuri ya mushoferi kweri kucya tubashyuriya mumama unahetse ese ubu we nyina mubyara ntiyamuhetse ntiyarari mu mugongo ubu se ko mbona ari umusore ejo ntazaba yabyaye umwana we bamuhetse ubu se ibi bintu babikoreye umugore we cyangwa umwana we byamunezeza ikintu kikugeraho kikagira imbaraga kikababaza umutima wawe ntukifuze ko kigera ku bandi
ubuzima n'inguriza nzakwishyura ndumva ashaka gusoreza hangaha hanyuma kazabagezaho ikindi gice mana nibaho umugisha ubane n'abantu bose amahoro ugurize abantu kuko bazakwishyura hari ahantu ndi bubabwire ngo nubona umuntu ari guseka ujye umufasha museke kandi nubona umuntu ari kurira ujye umufasha murirane kuko igihe azaba ari kurira uzaba uri guseka yazaba ari guseka uzaba uri kurira ubwo rero umugurize uyu munsi nawe azakwishyura ejo imana nibaho umugisha gushyira mu bikorwa ibyo mwumvise kandi baho umugisha mukomeze mukore share mushyaringe n'abandi bumvise inama ndetse nize mpuguro ibi bintu nitubigenderaho n'ukuri ubuzima bwacu buzagenda neza numfasha nange nkagufasha nago buzima buzatugeraho ngo bukomere numba hafi nkakuba hafi mukomere rero ndashaka gusenga kandi numva nasengera abantu bahuye n'ubuzima isi yashaririye bagasigara ari bonyine abantu bahuye n'imibereho ikakaye hanyuma bakibona ntahumure ntawo kubahumuriza no kubaba hafi dusenge imana igukomereze amaboko kandi ntibagiwe yuko aho abantu batari imana ibihari yego imana ikurutira abahungu n'abakobwa imana ikurutira umugore n'umugabo imana ikurutira ubutunzi n'icyubahiro imana ikurutira ibyo wahombye n'ibyo wabuze imana ikurutira anti na anko wabuze imana ikakurutira abaturanye n'imiryango imana igihagarara mu cyuho ikaba byose kuba yizera mana uruwo kubaho ibihe byose uri umujyanama mwiza w'ubuzima bwacu uri umuterankunga ukomeye kuri twe habwa icyubahiro ushyirwe hejuru neza yawe si ya none irasanzwe amina ndagushimye kuri umujyanama wagiye utugira inama kuva turi abana none tugeze aya masaha waratubambiye amahema ntiwadutaye ku nzira no mu rugamba waradufashije ubuzima turakomezanya nsengeye abadukurikiranye mana bafite intimba n'imibabaro babuze abo babyereka babandi bahamagara hakabura ubitaba bamwe bataka hakabura ubatabara bamwe batafite shinge ntibagire na rugero babandi babuze pfo bakabura na ruguru bamwe bihebye bumiwe kandi bumariwe ndabasengeye mu izina rya Yesu aba hafi na kure habanzi n'abatanze irisengesho niribagereho mana mana kamara ntimba wacu ujye muri iyo mitima ibabaye ujye muri ubwo bwenge ujye no mu bitekerezo ushyigikira abo wiremeye nawe ugishije inama mana ndasengera ifubye n'abapfakazi mana ndasengera abana batagira ubitaho mana ndasengera abagowe bari mu gihugu cyacu ndetse no mu bihugu by'abaturanyi n'abatuye ku isi babandi babuze ubutabazi hepfo na ruguru bamwe barenge rwa n'imbaraga zawe zikomeye bamwe batabarwa n'isumba byose mana ndabakumurikiye hari abari mu bitaro barwaye hari abari muri gereza badafite n'ubaburanira n'ubavuganira n'ubagemurira Yesu we hari abadafite icyizere cyo gusohokamo uri Imana ikoresha abami n'abatambyi ndetse n'abakuru ndasenze ngo ubere ambasaderi abadafite ababavuganira ubagereraho batabasha kugera kukuri Imana ikontorora iminsi n'ibihe kandi uri Imana inyuranyirije ndagushimye cyane mana ndagushimye ko barengeye kandi batabaye ukaba wanadufashije muri uyu mwanya cyubero n'ikibi cyane mu izina rya Yesu amen mana rero nibahe umugisha mu izina rya Yesu amen.